Nk'uko mubizi, ndacyari igisazi hano muri Afurika. Oh my God. Murabizi, ibintu njya mbazanira ni imizigo gusa. Ni imizigo imeze fresh kandi imeze neza. Niyo mpamvu ubu ngubu nabaziye, naje nje naje nka nagarutse nka ya mahembe y'imbwa nk'uko yagiye. Ubu ngubu nahise ngaruka. Let's go. Ubu ngubu rero munyitege, munyitege, sinzaba perezida, kuko ubu ngubu ngiye kubabwira imigambi yo mfite. Nindamuka mbaye perezida, muzabaho neza kabisa, muzabaho neza nindamuka mbaye perezida. Aha. Mbaye perezida, umva, ni ukubaho neza se? Ko ari ukubaho neza? Aha. Ikaruvati yanjye ndikubona itari kuba nziza nk'uko mbishaka, ariko nta kibazo. Muri makeya rero, nimba mbaye perezida, reka nze mbabwire imigambi yo nanditse mu gitabo cyanjye. Mu gitabo cyanjye ndebe imigambi yo nanditse. Let's go. Umugambi wa mbere nindamuka mbaye perezida. What? Umugambi wa mbere nindamuka mbaye perezida, buri mubyeyi, nta mubyeyi uzongera kubinda umwana w'icyahi, ahubwo bazajya bamubinda Pampers. Icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri, nta musinzi uzongera gutaha nijoro, ahubwo azajya ataha bwije. Ikindi cya gatatu, nindamuka mbaye perezida, umuntu wese uzajya ukora ibyaha bitandukanye, kwiba, gufata ku ngufu cyangwa se ubujura butandukanye, uwo nguwo nzajya ntegeka bamufunge. Cyangwa ko afungwa, mbabwire ngo bamurekure. No aramutse afite nk'umugore cyangwa se afite nk'abana, ajye kureba abana be. Ikindi cya gatatu, nindamuka mbaye perezida, Aka ni akumiro. Nindamuka mbaye perezida, munyihanganire, iyo ni imigambi yo mfite nindamuka mbaye perezida. Ba bandi bikoreraga imizigo myinshi, Oh. abo ngabo nzabashaka ingorofani, bajye bashobora kunanura ibitugu, Oh. ahubwo bananura amaboko. Ikindi, nindamuka mbaye perezida, nzaharanira Oh my God. kuzajya ndebera abakecuru cyangwa se abasaza bose, mbashakire utugare kugira ngo niba bagiye nko mu rusengero cyangwa se niba bagiye nko muri church, ubundi babashe kugerayo mu buryo bwihuse. Ikindi, nta modoka izongera kunywa esansi cyangwa se mazutu cyangwa gukoresha amashanyarazi, ahubwo ngewe muzajya munywa, zijya kuri sitasiyo. Sitasiyo zanjye azaba ari iz'amazi. Aha. Kuko nabonye yuko amazi ari ingirakamaro. Nta kuntu umuntu yabanywa amazi, imodoka ye yanga kunywa amazi. Ndamuka mbaye perezida, ibyo bintu byose nzabiharanira kugira ngo muntore. Ese muzantore? Aha. Mumanike ibiganza nka gutya. Nta kintu ntazabakorera. Musenge cyane. What? Musenge cyane, nzabe perezida. Aha. Nzabe perezida, maze ubundi ibintu bibagezeho neza mu buryo bwiza kandi Stop. bubanogeye. Nindamuka mbaye perezida, ikindi, nzajya murya ibirayi birimo amase, kubera yuko tuzajya tubifumbiza amase gusa. Ntabwo tuzongera gufumbiza amafumbire ngo y'imvaruganda. Nabimenye ko ari amafumbire yica imirima. Ubu tuzajya dufumbiza amafumbire y'imvaruganda, amafumbire y'imvakibuno What? gusa, amafumbire y'imvakibuno, haba amase cyangwa se imvakibuno muntu cyangwa se women. Tuzajya tuyafumbiza, ntabwo tuzongera gufumbiza amafumbire mvaruganda. Nusubiremo, vaki mvaruganda. Nindamuka mbaye perezida, ikindi, nta bantu bazongera kurya ibiryo byorohereye, kuko abantu bagira ibiryo byorohereye nahise menya yuko bagwara umuvuduko ukabije cyangwa se bakagwara kwishimagura no kwikwata. Abantu barya bya biryo bizajya bibatera impiswi. Icyo ni ngiye kubabwira icya nyuma, nindamuka mbaye perezida, cyo ni ikintu cyoroshye cyane. Nta muntu n'umwe uzongera gutega, n'umwe uzongera gutega imodoka. Buri muntu nzamushakira imodoka yiwe azajya agendamo, ku buryo atazongera gutega, ahubwo azajya agenda kuri za modoka zimwe zikomoka ikibungo, urutaro cyangwa se urukoko. Okay guys, ibyo ni ibigwi byanjye cyangwa se ni imigambi yanjye mfite nindamuka mbaye perezida. Ndagira ngo muhite mukanda hano hasi muri comment, maze munasharinge ino video kugira ngo nindamuka mbaye perezida, Boy, ask your grandfather. muzajya murya muhage. What? Muzajya murya muhage, ku buryo nta muntu n'umwe uzongera gusonza. Murumva yuko ibiryo bizaba bihari, ibyo kunywa. Ubushera bwinshi nabwo nabwibagiwe, nabwo buzaba buhari. Nta muntu n'umwe uzongera gusonza kuko nzaba nabaye perezida. Uh-oh. Rero ubwo ntazabona igikumwe cye, ni njyewe uzaba nibereye mu bantu bateye ibikumwe. Ni njyewe njyenyine uzaba uri mu bantu ndi kureberera abantu bateye ibikumwe. Umva, bwira abasirikare nta kibazo, babarekure. Yes? Uyu munsi ndababariye kubera ko ndi kwiyamamaza kuba perezida. Thank you. Nta kibazo. Bari bandeguye ariko nta kibazo. Ubwo buriya ni uko uko ibintu bizaba bimeze. Kanda subscribe rero, ubundi njye mbagezaho video nk'izi ngizi zimeze neza. Thank you. Amazimwe News. Ciao ciao, ndabakunda, ndabakunda. Goodbye.